mukobwa nta kintu na kimwe arakora kuva mu gitondo. Korodina! Subu iki gikorwa ntabwo kiba kiri kumva. Umurande birakina gikoko. Kandi mabuja. Ukora iki? Ninde ukora? Ari hanze se no munzu bahera. Mabuja nabanje kurera hanze kugira ngo nze kwerekana mu nzu. Rero nze gutuganya mu nzu nta kibazo mfite. Nusone nuko abandi bakoropa. Ahubwo dugukoropa. Ukoropesha amazi asa nabi. Ayase. Niko rende komesa mikorosha. Kumbyukiyemo kuno muri saro hasa. Ngenda mbyutse nkubura ngenda koropa hanze. Vayo hano. Ndavuze ngo nyekera hano. Tugende mu nzu. Bikaze buri munsi ndaza nasanga hano hasa nabi. Ubanza gukora hanze cyangwa ubanza gukora mu nzu? Mabuja ko nyene nabanje gukora hanze. None kutanje gukora mu nzu ziko abantu babyuka baza muri saro? Ahubwo ngewe none bisize binameze neza. None ninde wabigize gutya reba bino bintu byose kuntu byandagaye mu nzu? Mabuja abanza ririza bikoze uko ngenda bizigo neza rwose. None ushinzwe cyane kutaza gukontorora ngo urebe ko abana bahakiniye. Numvaga riza yabitunganya. Zamufatanya akazi. Karakunaniye mwirukane. Karakunaniye mwirukane. Oya. None bite byawe? Nk'ubu nifite gahunda zanjye hano nari nigiri. Nta cyayi wateguye biragenda bite? Ese undi wagitetse? Oya cyari kumbara ntabwo kiraye. Cyangwa uri kuganira na Zamu? Oya. Wari gukora iki? Ninde ukora isuku hanze? Njye rero ngiye kugenda. Ninza nkasanga ibintu bitarajya ku murongo. Nzakwirukana. Cyangwa n'undi munsi nibyongera kugenda gutya. Nzakwirukana. Sibyo? Va mu maso. Hazama bayagiye ku buryo ninjira nkasanga igipangu gikinguye. Ndebera nk'ahantu Zama ryamye. Zamu yingegerara. Wanjegera Mabuja. Wanjegera we gutungangariza. Bongo iki? Mabuja niriwe nariye niyo. Kubera iki uri utariye? Nyine umukozi yatinze guteka. Akundi muri bazima reba inzira arangaye ahantu hose hararangaye. Nawe reba waje Mabuja nibwo nari cyane. Yose Mabuja byango kumena amazi. Nayakumena naguhamagaye banga gukanguka. Ese ubu uyobe kuri amukobwa ari mushyashya kuki utagiye kumubwiriza ibyo akora vuba vuba ngo. Mabuja wowe ubone njya kumubwiza ugatanga gakunguka abakozi. Ari hehe? Banza ari mu wabimenya se ko kimeze n'uru angegera Mabuja nimba ari temwa mu nimba yaratutse hehe ariko turekane. Korodina Vayo hano banguka
wari uri he igihe mbara nguhamagara Media ariko umaze iki muri uru rugo gute mbyuka amasaha utarakoropa bite byawe waje gukora iki kurya bigeze amasaha utarakoropa habaye uri gukoropa hehe aya masaha wabyutse ryari ubwo se nta soni ufite aya masaha akagera utarakoropa inzu nkarinda naho mbyuka utarategura n'icyayi ngo umuntu anywe yego ko babarira da karakunaniye rwose sinkubere usa turamarana iminsi gajya mu kazi ukorope vuba vuba mvipira nduvuneye n'umujinya umunsi narara amavunane menshi ako ntacyo hanyuma mumeze mute ese burya iyo mwiriwe mu rugo mwirwa hasa gutya nanjye uriya mukobwa yanyobeye numiwe nanjye mbyutse mu kanya usanga ariko hasi ariko umeze neza nawe ntabwo meze neza ndumva hari ikintu kimuramunda byagenze gute ntabwo mbizi ndashonje hamagare wa mukobwa turebe ko hari icyo yakoze muvugisha Media ariko buriya ntabwo uba wumva ku buryo muhamagara inshuro zigaze zose utari no kunyumva ntabwo wambwiye ko ugiye kwisubiraho ko ngumye nkuhamagara ntunyitabe bite Yitabye. wasorera se guteka icyayi Kigiye gushya. kigiye gushya wakoze mu bisi se kandi Ndi gukora amasuku. ariko nawe urangiye ako bidiya wakwitwaye neza ko ese mu buzima busanzwe okay genda nta kibazo ubuzima busanzwe ugira amahane se ya amani ngira ariko uriya mukobwa aranyobeye ku buryo umuntu abyuka ntarakore n'amasuku ndetse ubu yaba yaraje kumarira ariko ko mbona kumureba ubundi bite byawe kureba umuntu ni ikosa kurya tumureba kuriya ese iki ndumva hari umuntu uri gukomanga ariko karibu ehe mwaramutse mwaramutse ko muri kurebana nabi uzindukiye bite byawe Nari mbakumbuye. Yego. muraho yego kurya wazinduka gutya madamu oya ntabwo waryamye nari ngukumbuye Ni maze karibu ndetse wawe. nguhamagara nufata telefone sha telefone yanjye ntabwo ipfa gusona sinzi volume niba yarashyizemo nzajya kuyikoresha cyangwa hano. patoriye hari ntujya witaba oya nditaba mbere nzi ubwambuza kwitaba inshuti arambeshye ubeshye se sinjya numva muvugana kugeza ijoro ryose kandi naramubuze ni ukuri nawe ntabwo ukiza kunsura nabuze akanya kubera akazi akahe kazi tugenda ndi gukora nyine uturimo two mu rugo umukozi mfite nawe ari kugenda ananira nsigaye mbyuka nkasanga nta kintu arakora ubu narumiwe wamwirukanye se gushaka undi se nabyo ko bivunanye abagore n'abakozi kwirukana yari kiyakunanira uramwirukane gari Yakikorera se. ariko shiri nawe ameze nabi mbabarira nusi nuko muri ahantu hasa nabi nyine nawe ndebe kandi ngo dufite umukozi asigaye ansuzugura ku rwego runini biba byagenze mbese umeze neza ariko shameze neza ndazindutse rero mbona n'ikintu nawe kanze nk'ibyo bibiri Media watuzaniye cyayi se tukanywa ma
Ari muri weekend se abana banyu yagiye kwa mukobwa. cyane mu bikorwa byabo. Waje umvise agafasha undi mwana imirimo ntabona ko ari inkumi. Babarira yagiye sakura yazanywe Umunsi uriya wazaba hafi mu rugo rwazabigenza. nzabimwereka nta mpamvu Uzabimwereka ryari? nzabimwereka aracyari umwana rero ese wahita utoza umwana imirimo akiri mutoya Njyewe nzazi gukora ibintu byose. nawe arabizi ni uko afite uri kumufasha Ari kumufasha gute atari kumufasha nyine? Umwana aryamye undi ari mu mirimo. oya aramufasha mu kanya mbabarira wimvunishiriza umwana none aha ese kwishyura umukozi wabivuze ko agomba gufasha Umukozi ntabwo ari umucakara. ntabwo ari ngombwa kuvugisha umwana wawe Kubera iki? kandi aricyo wishyura umukozi. Abantu turera bitandukanye. uba wagenda akamufasha Cyane iyo biri ngombwa ariko yamufasha. ubusabe gutegura icyaha mufashe igihe ngo mufashe ibindi mirimo n'ubundi aramufasha ikigoroba ntabwo ahita amukora mu gitondo hano baryamye yananiwe Agenda nyomboka ndera nk'ukuntu aba agenda azana akantu kamwe kamwe Ubwo aba yanananiwe. ego babarira kandi abyutse mu kanya Umwana we yakoye ko ari bubategurira neza bakubwira mu bindi. Noneho na papa wahari. turamwishyura hanyuma se ari iwanyu mu mpuzamo Tumeze neza nta kibazo. wowe najyaga numva ukunda kumusura nazaga nagize Uba wagiye nyine mu kazi. mukari gukomereza isukari yasize nabi media washyizemo isukari ariko nawe sha mana abakozi baragwira Ntabwo ari ngombwa ko ashyiramo isukari kuko no se yamenya ingano y'isukari uri bunywe. arayizi ahubwo no kwirengagiza nagiya wino hano banzaniye agakombe kama amazi nyanywa se Kunywa amazi yo kunywa icyayi. kumva cakubanza amazi nawe ntukajya wigira ubukungu abona pe baherukaga Ese aya meza ya nyapera. Ko mbona mu kanya arabimenya. n'agakino Ariko mwana, ese uko none we iyo mukuru ku buryo wigira gutya hano mu rugo iwanjye nta n'isoni ese byose wowe nawe hari umuntu impanuka itaba kurya kabikora buri munsi ese ni uku nguku n'iwawe bigenda umunsi wundi ujya mu w'umugabo ibintu by'abakozi babimureba. impanuka niba ibonetse mu rugo birumvikana atezwe n'iki erega umukozi nawe ni umuntu hano se hano umukozi nawe ni umuntu ujya ugerageza wiyubahe nawe umwubahe ese uri wihesha icyaha Ngaho mutuze ngahicara tuza tunywa icyayi ubundi mureke n'inywera. Mwinywera icyayi mu byishimo n'impagarasi. Umunsi amazi wisuye haga. Nose umugabo wawe n'umukozi wawe papa kandi. ubu nanjye narumiwe hari aho guhishe se hari icyo utabonye Nose wazirikanye wa mukobwa. naranengeye kumwirukana akambuza Uzamwirukana adahari. ariko ni kubitekerezaho Ariko nawe uri injiji rero. ndetse ngire Kuki utifatira umwanzuro w'urugo rwawe? ndetse ubibwiye umugabo akaga wakora iki
Nashobora n'umwana mwabyaye ku buryo akubuza kumwirukana.